Ibibazo bireba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibibazo bireba igihugu cya Kongo ubwacyo, nubwo hari amahanga abyinjiramo. Ariko ku gikorwa kirebana no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ndibutsa ko ni ibyemezo, hari ibyemezo byinshi bitandukanye byafashwe n'Umuryango w'Abibumbye, by'umwihariko ku itariki 26 Mutarama 2018, Inteko Rusange y'Umuryango w'Abibumbye yafashe icyemezo ko tariki ya 7 Mata buri mwaka ibihugu byose bigize Umuryango w'Abibumbye bigomba kwibuka, kuzirikana Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ni inshingano rero ya buri gihugu. Bivuze ko buri gihugu gifite inshingano yo kubahiriza uwo munsi no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ari u Rwanda rwabishyizeho rwonyine, ahubwo ni amahanga. Icyo ni kimwe. Ubwo abatazabyubahiriza, ubwo tuzabireba, tubikurikire. Diporomasi y'u Rwanda izakora ibinyuze no mu nzego zibishinzwe. Icyo gihe bazasobanura impamvu batubahiriza icyemezo cy'Umuryango w'Abibumbye. Kugeza ubu, uko turiho tubikurikira mu mahanga, nta hantu hari ibibazo binini bigaragara byo kubangamira igikorwa cyo kwibuka. Turiho turabona imijyi mikeya yo mu Bubiligi yafashe icyemezo cy'uko kwibuka muri iyo mijyi bitazakorwa, bishyigikiwe na leta y'Ububiligi, ko abashaka kubikora babikora ku giti cyabo, ariko uburenganzira bw'inzego za leta bwo kuba zabikurikira, zikitabira. Hari imijyi yo mu Bubiligi igaragaza yuko iyo itazabikora, ariko ntibabuza abantu kwibuka, nubwo ari ni ukubabuza mu buryo bwihishiriye, kuko kubwira abantu ngo bazibuke ariko ntabwo uzabaha inzego z'umutekano zirinda umutekano wabo, birerekana ko aho hari ikibazo. Ni mu mijyi imwe n'imwe, ntabwo ari mu Bubiligi hose. Ni nk'umujyi wa Liège, ni umujyi wa Bruges, ariko i Buruseli bafite uburenganzira bwo gukora igikorwa cyo kwibuka, yewe n'urugendo rwo kwibuka ku itariki 7. Kugeza ubu niko bimeze. Ahandi ni mu Bufaransa. Muzi ko hari Abanyekongo bagerageje kuburizamo umunsi wo kwibuka ku itariki 7, bategura igitaramo cy'indirimbo zabo za konseri, ariko kugeza ubu ubuyobozi bw'Ubufaransa bwafashe icyemezo cyo guhagarika, kwimura itariki bizaberaho. Bakomeje guhanyanyaza bashaka ko bikorwa, yewe babigeza no mu nkiko, ariko n'ubu urukiko narwo rwafashe icyemezo cy'uko gukora konseri ku munsi wo kwibuka bibangamiye icyo cyemezo mpuzamahanga. Bivuze rero ko konseri itazaba. Kugeza ubu naho twari tubona biteye. Ahari ikibazo ni muri iyo mijyi yo mu Bubiligi. Binagaragara yuko Ububiligi ubundi bwagombye no gufata icyemezo ku rwego rwa guverinoma kwemera ko mu mijyi yose ibyo bikorwa. Ntabwo ariko biteye, ariko ahandi hose nta kibazo kitubonamo.